Urakoze cyane banyakubahwa Visi Perezida, banyakubahwa Komiseri, banyakubahwa banyamuryango nyakubahwa ESG. Ndagira ngo mu kanya mbere yuko ngira ikindi mvuga, mbanze mbereke abashyitsi dufite kandi twatumiye, kandi dushimira yuko batajya badutenguha. Iteka iyo twabatumiye mu nteko rusange baraza, harimo n'ubundi n'abafatanyabikorwa bacu n'ubundi bakomeye. Ndagira ngo rero nsabe umuyobozi waje ahagarariye Minisiteri ya Siporo, Bwana Gervais Munyanziza, yigirije utumwakire, umuhe amashyi akwiye urwego rwa Minisiteri. Ndagira ngo mbabwire kandi ko na Komite Olympique ihagarariwe na Visi Perezida wayo Mutoni Salam, Madamu muhaguruke tubakire, bakaza neza muri inama yacu. Tuhagarariwe kandi twatewe iteka kandi no kuba hamwe na n'uhagarariye FIFA ngira ngo Ndugu Sixbert Habimana yigire juru tumwakire. Tubashimiye byimazeyo kuba mwaje kugira ngo tubane muri inama, ariko turabashimira kurushaho ibikorwa n'ubufatanye dusanganywe. Banyako banyamuryango ba Ferwafa, ndagira ngo mfate uyu mwanya mbashimire cyane. Tubashimire ko mwitabiriye iyi nama muri benshi ku gihe, ariko tubashimire by'umwihariko ku kazi mukora mu guteza imbere umupira w'amaguru mu Rwanda. Mukabikorana ubwitange, mukabikorana umwete, ariko mukabikorana hejuru ya byose umutima wo gukunda umupira w'amaguru. Ko tuzi ko uburyo mukoreramo ni bwinshi buranyuranye, amikoro aranyuranye, aho abantu bakorera aranyuranye, ibiborohereza kugira ngo bashobore guteza imbere umupira, amakipe yabo by'umwihariko, ariko mu nyungu zacu muri rusange biranyuranye. N'ingorane hari igihe ziba nyinshi, ariko ibyo byose birushwa ingufu n'ubushake n'umutima dufite wo guteza imbere football mu Rwanda rwacu. Nkabangira ngo rero muri aka kanya, kubera ko tuza no kugira raporo irambuye, ntabwo nza kubatwara umwanya munini, ariko ibyo turabashimira kandi tubizeza ko natwe igihe icyo ari cyo cyose nk'abo mwahaye inshingano zo kubahagarara mu bikorwa by'umunsi ku wundi muri federasiyo, nta mwanya nta buryo tuzabagomwa kugira ngo akazi kacu kagende neza, umupira w'amaguru mu Rwanda dukomeze kurushaho kuteza imbere. Twagiye tubasura uko dushoboye hirya no hino, cyakora uyu muhigo ntabwo twawesha ijana ku ijana, tuzakomeza hanyuzemo iki gihe cy'icyunamo n'ibituma inama tuyikora tutaragera hose, ariko mu ntara y'Iburengerazuba hose twarabasuye. Tunishimira ko ubuyobozi, guverineri na bameya bari bahari turaganira, intara y'Amajyepfo, y'Amajyaruguru, ariko tuzakomeza. Turabashimira rero, tunashimira n'ubufatanye ndetse mufitanye n'abayobozi aho mukorera hirya no hino. Muri aka kanya ndumva nk'uko maze kubivuga ibikorwa biraza kugaragara, ariko mvuge bikeya gusa bigaragaramo imibare n'indi baraza kuyibaha. Mu kubaka umupira wacu, nubwo tuwukunda, nubwo impano ari nyinshi, nubwo urubyiruko ari rwinshi, hagomba ibibafasha, hagomba abantu bafite ubumenyi bunyuranye batuma tubishobora. Nk'uko kuva mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize, ko niyo raporo tubaha kugeza ubu ngubu, ntabwo twari dufite abasifuzi bashya bazamuka. Rero ntabwo ari ubwa mbere mubyumva, ariko uko turi dutanga raporo, reka mbivuge, twatuje abasifuzi 350. Mu by'ukuri nta basifuzi bo muri urwego twari dufite, twari dufite abasifuzi bakuru bamaze igihe, ariko abasifuzi bari hagati y'imyaka 15 na 19,
350 ndetse 60 muri bo bakaba barasifuye icyiciro cya gatatu byajyaga kugorana iyo dukoresha wa mubare twari dufite gusa tugaba dufite inyungu z'uko badukoreye ako kazi kandi bakana bariho bazamura ubumenyi n'ubunyamwuga nabyo biradufasha mujye mwihangana nimubona hari aho batarageza ariko turiho turiyubaka nta n'inzira yindi yashoboka bitanyuze mu kwimenyereza no gukora umurimo wabo ikindi n'abatoza abatoza ni ngombwa abatoza bafite lisanse D twavuye kuri 372 muri iki gihe cyo kuva mu kwa gatandatu k'umwaka ushize tugeze kuri 545 murumva ko umubare wiyongereye muri iki cyiciro ni munini cyane kandi mu kubikora twagerageje kujya no mu turere hirya no hino atari ukwibanda hano hafi ya Kigali ariko twagiye mu turere hirya no hino kandi igikorwa kizakomeza kugira ngo za mpano aho ziri hirya no hino haboneke abatoza kuko impano nta mutoza uhari cya mbere nta n'uzazimenya ariko nta n'uzazizamura ahanga rero ha mu turere twa Rubavu twa Nyaruguru twa Kamonyi Nyagatare ndumva twarageze mu turere twinshi ariko tuzakomeza tugere n'ahandi ariko murano ko imibare yiyongereho kuva kuri 172 kugera 545 ni imibare itari mikeya muri iki gihe harimo hangaha kandi abagore batojwe 58 kuri sase ya se twavuye kuri 262 kandi noneho umubare w'abagore na wiyongereyemo bagera kuri 30 hateganyijwe izindi lisansi ze ziriho zitegurwa muri iyi minsi nazo tuzabagezaho muri aba bariho batozwa harimo abagore 30 imibare tuzayibagezaho kuri lisansi B twari dufite ariko hano ndibeshye ahubwo twavuye kuri 30 tujya kuri 262 kuri lisansi B twavuye kuri 8 gusa twavuye ku 8 gusa tugeze kuri 33 murumva ko intambwe nayo ari nziza ariko iyi mibare haraho nayisubiramo mubabarire twari dufite abatoza bari sanse B 8 gusa 8 bonyine ubu tugeze kuri 33 murumva ni ukwiyongera kugeze ko kuri 200% ariko umwaka uzajya gushira tugize 54 kandi harimo abagore 8 kuri lisanse C ndasubiramo kubera ko naye nibeshye twavuye kuri 202 tujya kuri 268 harimo abagore 30 ahangaha naye nibeshye kuri lisanse D twavuye kuri 173 tujya kuri 372 ubu dufite umubare rusange wa 545 harimo abagore 52 mumbabarire naye nasomye mpera kuri korone yo hagati kandi hari indi iyibanziriza ariko murumva ko haba mu batoza haba mu basifuzi twakubye inshuro nyinshi mu gihe cy'umwaka umwe kandi nta yindi nzira abatoza tugomba gukomeza twongera umubare ariko twongera n'ibyiciro bazamuka bava muri D bajya muri C bajya muri C bajya muri B kujya muri A muri A ho twongereyeho umwe ubu ngubu ariko nazo muri misiri imbere turazitegura kugira ngo mwumve ko akazi mwakoze akazi twakoze twese hamwe katanze umusaruro binagaragara ko abantu bakitayeho ndagira ngo mbagaragarize muri make cyane uko abantu bakurikira ibikorwa mukora ibikorwa bya Ferwafa ari nabyo byanyu kuri Twitter abadukurikira mu kwezi kwa gatandatu umwaka ushize byari 112 ubu tugeze ku 172
bivuze ko abantu benshi baragenda bakurikira umupira wacu ibyo kandi bikazatuma n'ubushobozi bwiyongera mu minsi iri imbere bitewe n'uko tuzakoresha aya mahirwe noneho kuri Instagram twavuye ku 14 tujya ku 37 murumva nabyo byikubye inshuro zirenze ebyiri ibi ngibi nabyo ni bigaragaza yuko abakurikira umupira kandi ibyo bivuze ibikorwa y'abantu bajya kwita ku kintu kugira ngo bagikurikire abakunda umupira kugira ngo bakurikire nuko baba hari ibyo bashima bishimiye hanyuma subscribers kuri YouTube byavuye ku 42 bijya ku 114 murumva nabyo ko byikubye hafi inshuro eshatu ibiro biragaragaza ko akazi dukora abo gashimisha abagakurikira abakitayeho ni benshi ariko tugomba gukomeza tukongera iyi mibare igakomeza yiyongera ku buryo umupira wacu koko uhuza benshi ugashimisha benshi kandi bakawuha uburyo butuma tubakorera ibikwiye iyi ni imibare mike nahisemo kubera ko raporo irambuye turaza kuyireba ntago ndi wigiyemo cyane ariko mu byo twishimira nuko twashyize ingufu mu kuzamura impano z'abatoya ibikorwa birahari ngira ngo mwanagejweho raporo irambuye yanditse neza irimo amafoto irimo amakuru dushimira abatekinisiye ko babikoze neza nibidukundira dushobora no kuzakora igitabo tukakibohereza ariko ikoranabuhanga rirahari ubwo twabibahaye n'uwashaka gukora igitabo nawe ubwe yakikorera hariho harakorwa akazi kenshi mu rwego rwo kuzamura impano z'abato ndetse no gutuma bitabira amarushanwa yaba mu gihugu ndetse no hanze ariko mu gihugu tugomba no gufatanya kugira ngo koko tunoze uburyo ibyiciro byose by'abatoya byatangira kugira amarushanwa yabyo niyitaba shampiyona tukagira uko tubyoruganiza tumaze iminsi tuvugana na ba coach Eric n'abandi ntekereza ko uburyo tuzabubona kugira ngo habashe kubaho amarushanwa koko y'abatoya mu gihugu ariko twitabire n'amarushanwa mpuzamahanga nk'uko twabitangiye turagira ngo tubashimire cyane ko Youth League twayitangije dushimire ubwitange amakipe yagaragaje mu bushobozi butari bwinshi twumva ibibazo byagiye bamo bimwe na bimwe kubera impamvu z'ubushobozi ariko dukore dutere intambwe tugana imbere kugira ngo iyi sezo itaha bizabe byiza kurushaho ariko tuzahe n'amahirwe abatoya kurushaho nabo kugira ngo babashe gukina imikino myinshi ko murabizi ko nta nzira y'ubusamo ihari ni ukwitoza no gukina imikino ihagije nta kundi twazamura abakinnyi bato nta n'ukundi twagira abakinnyi bakomeye mu gihugu ndetse no mu ruhando mpuzamahanga ndagira ngo nayo kubatwara umwanya munini kubera ko dufite raporo twabagejejeho ariko dufite na raporo irambuye duhinire ahangaha